Forme, tre della rie. Wapate kuona, wapate kupona. Pale msalabani, pale msalabani. Yesu alipita, wote wenye dhambi wapate kupona, wapate kupona, wapate kupona. Kama vile nyoka Yesu mtakatifu Jia nayo.
umuyobozi wa gahunda arimo yitegura kuzamuka isi oh hallelujah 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 inzira y'agakiza cyacu twayihawe rimwe rukumbi umwami Yesu anesheje urupfu haleluya haleluya nta yindi nzira duteze tuyirimwo tuzayihoramwo kugeza tugeze mu ijuru haleluya haleluya fosa wereze inzira mukaza musiganira hano aha ni hato ari kukanisa nirini sibyo tugomba kubira ibyuya zo mu nzu y'Imana pane by'ifaranga tuzamuwe tubanze muzamure twese muzamure tuzamure bampaye iminota ibiri buri muntu agira ukuntu yafashwe chance azaririmba bamukongoma ntibamima njyewe ni mu maguru nzanandika indirimbo kandi nziza aha niye pasa akivuga ngo tuzobaza rupfu tutiwe urubare rwawe ruriye ntacyo yose ushaka ushaka iyo mu migeri none apaye iminota ibiri nta contribution ushaka hano itonde mwana wa mama kwa kundi kandi uruha Thank you.